Ubukwe bwose ugezemo, ugiyemo, iyo fanta zigiye kujyaho ziza ko zirangira. Kuri hari n'igihe n'ibyo kurya bindangira, birangira ku muntu turi kumwe, ubundi twe tugatahira kureba ikirori nyine. Ni ukuri. Wakoze murabeshya. Nuko ntabwo njya mbeshya, mvuga mpagaze ku maguru abiri. Icyo nkubwiye kiba ari icyo. Abakunzi bawe rero babonye ikiganiro twakoranye cyagiye bwa mbere, barangije baravuga ngo bashaka ko ngo uzabavugira ijambo ngo subscribe. Subscribe ni ijambo ry'Icyongereza, ngo uzaribasubiriremo ijambo ngo subscribe. None urangiza ngo ubahe na nimero yawe ya telefone, ngo nibajya bagukenera bazajya bakuvugishaho. Banza uvuge ijambo ngo subscribe, reba muri kamera neza ubituvugire. Ngo sako ngo subscribe. Sako. Oya, pfukura mu maso turebe hano. Bavuga ngo subscribe. Sako si porayi. Hey! Ubwo ni umuntu nawe ngiye gusuhuza hakurya kwa Vituri. Hakurya hariya. Tumye sumira inyuma nyine mu guseka. Nabyo abakozi museka neza. Koko se. Ladies and gentlemen, amahoro ya Nyagasani kuri wakoze subscribe kuri channel yacu ya YouTube yitwa Valade Cash. Uyu munsi nongeye kubazanira wa muhanzi w'icyamamare muzi cyane, bamuzi ku izina rya Mukozi w'Imana yitwa Fred, ariko nizere ko tugiye guseka tukishima. Mukozi w'Imana, amakuru umeze ute? Ni byiza rwose mu cyubahiro cy'Imana. Rwose. Umeze neza mu cyubahiro cy'Imana. Abatakwibuka witwa nde rero? Abatanyibuka ubwo nyine ni Maniriho Fred, ariko nyine Maniriho nyine Mukozi w'Imana. Mukozi w'Imana nako. Mukozi w'Imana. Umukozi w'Imana niryo zina ry'akabyiniriro ni ryawe. Ry'ubutumwa rijyanye n'akazi. Izina ry'akazi muri rusange ahantu hose abantu baba bazi nyine. Ni Mukozi w'Imana. Niryo zina mbese mu magambo make nyine niryo zina ryanjye. Igihugu cyamitiyemo nyine bitewe n'uko nyine nabo nyine banyizera. Bitewe n'uko nanjye mbakorera ariko. Ubwo se ninde wari guhitiyemo iryo zina ubundi? Iryo zina nyine abarimitiyemo abo nkorera nyine nibo barimitiramo n'ubundi nibyo. Bande se? Wenda nk'ahantu runaka, wenda nk'ahantu habaye igikorwa kavuga ati ariko ibyo ari byo byose uriya muntu dushobora kuba tumusoromaho imbuto nziza, akwiye kuba nawe akwiye kuvamo umuntu waba umukozi w'Imana. Umukozi w'Imana. Ubushize ubwo twaganiraga abakunzi bawe benshi bagiye bambwira ngo nzakubaze ibibazo byinshi bitandukanye, ngiye kubikubaza. Nuko natize kaminuza. No gutiza kaminuza. Ndakubaza ikibazo cya mbere, barabajije ngo ufite imyaka ingahe? Nk'imyaka wenda nka 19, reka mbaruhure mu mitima. Ubwo bashidikanyije kuri 18, ubwo ni 19, reka ikibazo nyine ngisubize nyine uko kimeze. Uko nakibajijwe nyine. Ubwo wavutse ryari? Itariki, ukwezi ndetse n'umwaka? Wenda nyine kwa ko biba biri mu bitabo, kubera ko nyine nk'ubu mba mvuye mu kazi, ntabwo nyine wenda mba narebye wenda n'amatariki cyangwa wenda n'igihe icyo ari cyo, kubera ko nyine umuntu iyo yagiye mu kazi agahura n'umuntu mu nzira, igihe umuntu ajya mu kazi agahura n'umuntu atarazi ko bari buhure. Ubwo rero ntabwo aba yiteguye rero. Ariko nyine ibyo nyine ibiganiro nyine iyo bahuye nyine bumvikanaho nyine baganira naho nyine ubwo nyine barabihuza nyine bakabyumvikanaho nyine. Ibiganiro byo nyine kuganira byo ni inshingano ziba ziri mu bantu. Oya ni inshingano. Ni inshingano. Oya nibyo. Hanyuma noneho barambwiye nongere nkubaze ikindi kibazo. Ngo barambwiye ngo umaze umwaka umwe utangiye kuririmba, sibyo? Ngo mu ndirimbo zose indirimbo yawe urimo ukunda ni iyihe? Indirimbo yanjye irimo nkunda mu ndirimbo ndirimba mu kubaho kwanjye kose. Zawe wahanze wowe nk'umuhanzi, ko uri umuhanzi we bwite, ati indirimbo wowe zawe ku giti cyawe niyo ndirimbo irimo ukunda kurusha izindi? Ubwo njyewe ubwo ni ukuvuga ko ubwo ni ukumbaza ko ubwo Wowe njye nakubwira ari iyihe? Wowe ufite indirimbo zingahe, hanyuma iyo ukunda kurusha izindi ni iyihe? Zikaba ari nk'indirimbo wenda nka 23. Indirimbo nka 23 zo kujya umuntu aririmbira mu mirenge ibiri, nko mu murenge wa Karengera, oya mu murenge wa Mahembe wose aho uva ukagera, no mu murenge nyine wa Karambi wose. Nibyo. Noneho urajya ureba hano, ureba imbere muri kamera, urebamo gutya gutyo, nibyo neza cyane. None se umukozi w'Imana, turirimbire rero, turirimbire indirimbo, muri iyo ndirimbo iyo ukunda kurusha izindi yituririmbire. Ni byiza, murakoze rwose kuduha ijambo, birakwiriye, ni byiza, natwe turabashima. Ubwo nyine reka natwe dutoranye nyine mwizo ndirimbo nyine muri nyine mugerageje kutubaza nyine, tubazaho nyine uko zimeze, uko zivuga. Izo ndirimbo nyine habamo indirimbo ivuga ati ngo ubwo ni ukuvuga ko ndayiririmba mukayumva se. Yiririmbe twumve. Uririmba rero kureba muri kamera mo imbere neza, hano ureba muri kamera neza, kurya abakunzi bakumenya, mwaza ahora mu nzira bagahita bamenya ngo ni umukozi w'Imana Fred, ariko bagahita bakumenya. Ni byiza, birakwiriye. Ngaho turirimbire rero iyo ndirimbo. Iyi ndirimbo iravuga ngo igihe nzaba nkiri muri uyu mubiri, Imana izarebe no kwihangana kwanjye. Igihe nzaba nkiri muri uyu mubiri, Imana izarebe no kwihangana kwanjye. Igihe nzaba nkiri muri uyu mubiri, Imana izarebe no kwihangana kwawe. Imana izarebe no kwihangana kwawe. Kanaruke kanjye ku kindi gice n'abantu ugomba ndi gukora ibyihuta byati nagutinze. Twari iminota y'abana. Ku kindi gice cya kabiri ubwo nyine. Yego, no gucaguranya no kugira vuba nyine. Udatwara amasaha y'abana. Niba ndabyumva. Ikindi gice. Imirimo myiza izabaherekeze, imirimo myiza muzabihemberwa, imirimo myiza baririmbyi izabaherekeze, imirimo myiza muzabihemberwa, imirimo myiza abayobozi izabaherekeze, imirimo myiza muzabihemberwa, imirimo myiza izatuma mwambikwa amakamba meza, imirimo myiza muzabihemberwa, imirimo myiza izabahesha amahoro, imirimo myiza muzabihemberwa, imirimo myiza abayobozi izabaherekeze, imirimo myiza muzabihemberwa. Reka naroke njye no ku kindi gitero. Ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana n'ukuri bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana bwubatse ku mugabo ukomeye, ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana bwubatse ku mupaka ukomeye, ubwami bw'Imana bwubatse ku mupaka ukomeye, ubwami bw'Imana bwubatse ku mupaka ukomeye, umupaka we, ye. Ubwami bw'Imana bwubatse ku mupaka ukomeye, ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana, ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe, ubwami bw'Imana. Ubwo ni umuntu nawe gusohoza hakurya kwa Vituri, hakurya hariya tumye subira inyuma nyine mu guseka nabyo abakozi museka neza. Koko se mu by'ukuri Wowe museka neza pe. Koko se ni ukuri useka neza cyane. Ariko umukozi w'Imana mwiza. Mu by'ukuri ni mu by'ukuri uri mwiza. Nta muntu ujya kubwira ko wambara neza umukozi w'Imana. Ejo ngo wari wambaye neza rero ujya wambwira. Ejo ngo wari wambaye neza ngo ujya kuririmba, uriye kuririmba hagana he? Ubwo twiriwe kuririmba kuri paruwasi ya Ngange nyine. Baravuze ati nyine n'abashyitsi ngo nibatambuke nyine bagiye kuririmba nyine korali y'abakozi n'abanyeshuri bamaze kuririmba. Uhita ujyayo. Imitange bamaze kujya ngeze imbere nyine bahita banzanira mikoro nyimara kugera mu kibuga. Ubundi nyine njya nabona gutera ikorasi ngeze kuri ibyo bihangano nyine by'izo ndirimbo njyana nyine mu bitaramo nyine wenda. None se ukiri aho ngaho uririmbye abakristo barishimye byagenze bite mbwira? Abakristo mbere yuko ndirimba izo ndirimbo narahise mbabwira ati ngo naririmbye ikorasi maze kuririmba ndangije nababwira ati mbere yuko ubutumwa tubagezaho ubutumwa bwiza mubanze munywerere mumere Imana amashyi n'impundu byinshi cyane kuko icyubahiro ari icy'Imana. Ubwo rero nyine ko uyu munsi Imana namwe ibagirire neza. Abaroko nanjye mpita mbasaba. Aha udutangira uraririmba. Ndatangira nyine ndaririmba ubundi nyine ngo nyine igihe ngo nzaba nyiri muri uyu mubiri ngo Imana ngo izarebe kwihangana kwabo cyangwa izarebe kwihangana kwanjye. Igihe ngo nzaba nyiri muri uyu mubiri cyangwa muri ubu buzima Imana izarebe kwihangana kwanjye nanjye mu mutima wanjye nyine mbese ngo kuko ngo imirimo myiza ngo baririmbyi ngo namwe izabaherekeza namwe ngo bayobozi ngo nyine ngo imirimo myiza ngo namwe ngo izabaherekeza ngo kuko ngo imirimo ngo kuko ngo niyo ngo mwese ngo niyo mirimo ngo muzahemberwa. Amen. Ngo niyo mirimo muzaboneraho ibihembo byiza kuko umuntu iyo yahembwe n'Imana ahembwa ibihembo byiza. Oya ndabyumva. Hanyuma urangije rero kuririmba wese gukomera amashyi menshi byagenze bite? Twari turi kumwe kuwa gatanu I think ndategeza kuwa gatanu twari turi kumwe nge nawe uri kumbwira ngo uzajya kuririmba kuri paruwasi ya Ngange aho hafi aho uhita umbwira ngo nurangiza bazagukomera amashyi. Bagukomeye amashyi bahise baba amashyi arengeje ayo bahereza meya waje gufungura isengero mu murenge. Ariko se bahise baba amashyi menshi bahise bavugiriza rimwe nta gusubiramo nta no gusubiramo bahise bavugiriza rimwe yose batangira icyarimwe. Amashyi ngo arenze aya meya mukozi w'Imana menshi yavuda amashyi angana n'aya meya cyakora cyangwa aba baza gukingura isengero nyine bari abaho ku karere. Amashyi yabarutaga menshi cyane arenze ayo bahereje abandi mu materaniro ku bindi bikorwa byakozwe mu rusengero byose. Ubwo ngiye bangeze bahise bama amashyi nyine ashimishije. None se mbwira wari wambaye ute rero? Ubwo nyine ukuntu nari nambaye nyine buriya nyine hejuru umupira wari wambaye gute? Hera hejuru ugere hasi umbwira. Wari wambaye ingofero se? Ku cyumweru nari nambaye ubwo nyine ku cyumweru nyine mba nakarabye nyine sa neza. Ubundi rero nyine ubwo nk'umuntu nyine uri bwirirwe nyine kuvugira Imana nyine ameze neza ari umuntu nyine ukeye usa neza ugomba kuba afite umwifato mwiza nyine nk'umuntu w'umukozi w'Imana nk'uko nyine nahoze nkuririmbira ati ngo ubwami bw'Imana bwaratoranyijwe. Nabyumvise. Bwubatse ku mupaka ukomeye cyane. Ngo ubwami bw'Imana ngo buratwarana. Ndabyumva cyane. None se hejuru wari wambaye umwenda umeze gute? Yari ishati cyangwa ari umupira? Hejuru nari nambaye agapira gaciye amaboko n'ubundi niko sanzwe nambara iyo nagiye kuri. Hasi wambaye iki? Hasi nyine ubwo nari nambaye naho nyine wenda nk'ipantaro y'igitenge nyine mode nziza nadodesheje nyine nk'umuntu w'umuvuga butumwa. Ese wadodesheje kwande mukozi w'Imana? Ubwo nyine mba nazidodesheje wenda mu buryo butandukanye hari igihe ndodesha mu Nyarusiza cyangwa nabona mu Nyarusiza bari kundodera nabi nkajyana mu Kagarama. Mu Kagarama bitewe n'imode izo arizo bari kutudodera. Ubakudodera neza wowe. Ubwo rero nyine ndeba ahantu nyine nanjye bandodera imyenda neza akaba ariyo nanjye njya kudodeshereza. Se nk'ipantaro bayidodera ngo ubu ngubu umukozi w'Imana? Ubu nyine nk'ipantaro ushobora kuyigura wenda nk'ibihumbi wenda igitambaro cy'ikupe nk'ibihumbi 4 udoda wenda ukabaha nk'ibihumbi 3. Bikaba yose hamwe akaba ngaho ubwo? Ubwo hose hamwe mbese nyine ubwo ni ukuvuga ko abaye 5000 ubwo abaye 5000 6 7. Ababaye 6 cyangwa 7. 4000 kongeraho 3000 biba bibaye 4000 4 5 6 7 nibyo n'ubundi. 7 nibyo muri gahunda. Muramutse mubonye wenda ari aho wenda nibeshye. Oya naho wibeshye wabikoze. Oya wabikoze. Neza umukozi w'Imana muri ya mirimo y'Imana wari uri kuvuga rero. Imirimo undi Imana ishima ni iyihe? Imirimo Imana ishima. Buri Imana ishimiye imirimo. Kuvuga ngo umuntu agomba gukora imirimo ngo myiza ngo imirimo y'Imana yo kwera no gukiranuka ni iyihe mirimo umuntu agomba gukora kugira ngo ashimwe n'Imana? Imirimo agomba gukorera Imana nuko agomba kwirinda kujya ahemukira abantu. Ndabahemukira gute rero? Nko kutabatuka cyangwa nko kuta wenda nk'uko umuntu ashobora kubwira ati wenda nyakira wenda ndetse no kubeshya. Mukozi mugiye kubaza ikibazo ntumbeshye. Kuva wavuka ntabwo wari watuka umuntu. Umve wenda naba narabikoze natari ninjira wenda mu bintu wenda byo guhugurwa wenda, ariko aho namaze kubyinjiramo nkabona abantu nyine bajya batubwira ko tugomba gukora kureka ibibi tugakora ibyiza, kubera ko ibyiza nibyo Imana ibishaka mbere. Uwo muntu nta muntu waba wibuka kera wagize utuka ukiri umwana kuvuga uti umuntu aramutse mwari mupfuye iki umuntu wagize utuka? None nigeze nukaze wenda natari ninjira wenda ubwo byaba byarakozwe wenda. Ndabizi yego, ndabizi wari utarinjira mu gakiza cyangwa mu bintu byo kubaha abantu. Yego, yari inde watutse kera? Umve wenda hari ukuntu wenda umuntu wenda ushobora kwigana nk'abanyeshuri ku kigo, wenda warangiza wagera wenda akagutwara nk'amakaramu mwicaranye, ubundi rero warangiza wamubwira ati se ko narisize ikaramu yanjye aha ngaha kana akaba ari we nari masize, ntabwo ntayo waba umboneye mu by'ukuri kugira ngo wenda nanjye undengere nk'uko nanjye wenda ejo nazakurengera. Mu by'ukuri yongera ngo mu by'ukuri, ongera iryo jambo mu by'ukuri, ongera ngo mu by'ukuri, iryo jambo rwose mu by'ukuri, mu by'ukuri. Ubwo ambwira ati ubwo abandi bayijyanye nyine, nawe akavuga ati nyine nawe nyine ubwo nyine arege wenda. None se ubwo ngubwo none nkubaze kuva wavukana nta muntu wari warwana nawe? Reka njye wenda naba narabikoze ku mugani wese sinavuga ngo ntabwo naba narabikoze, naba narabikoze wenda nka kumwe abana bajya gukina agapira wenda mu kibuga, ibyo ntabwo naguhakanira, ariko nabyo nkabikora ariko natazi ko ari ibyaha ndimo. Ariko kuva icyo gihe namara kugera ahantu bavuga ngo abantu bajye bubaha, ubwo nyine umuntu yahise abyibagirwa nyine byahise birangirana n'igihe cyane. Koya nibyo wakoze uzi gukina umupira? Wakoze uzi gukina umupira? Nigaga ahantu mu Rugabe. Ndi umunyeshuri wubaha ari kugira discipline. Wakoze no gukina umupira? Nari gukina bikanambera pe. Neka da. Nuko wakira umupira w'amaguru cyangwa w'amaboko ubu ngubu? W'amaguru kumwe baterera umupira mu kibuga bagakina. Bagafinga nyine n'amazamu ibitego biri bujye bisohoke. Abakubizi. Yega mukozi w'Imana we. Yega mukozi w'Imana. Kumbe nuko nguko. Hanyuma wavuye mu ishuri ryari mukozi w'Imana? Sigase mu mwaka washize twabuze amakayi yo ku ababyeyi twagiye tubura amakayi n'imyenda yo kwambara yo kujya ku ishuri. Ubwo nyine natwe nyine ubwo reka tuvuye ko twari abakene. Twari abakene. None se ubwo hari ryari? Hashize nk'imyaka nk'ingahe? Umve mushitsi. Nawe ni ukuri arashimishije ni ukuri. Ni ukuri rwose. Ubwo nyine hashize wenda nyine wenda nk'imyaka irengaho wenda nk'ingahe. Nk'ingahe wenda nk'ibiri n'ikindi gihembwe kimwe. Ariko mukozi w'Imana abantu benshi barambwira ngo urasetsa cyane. Koko se ni ukuri bajya bambwira ngo urasetsa noneho ngo uri na mwiza ngo wambara neza. Mbwira koko waza utera urwenya tugaseka. Hari urwenya wabuze? Mu by'ukuri agakuru gasekeje keza wambarira ngo ubyo ndaseka. Koko ibintu byose bikubaho ukavuga uti Imana ibintu nanjye biransekeje ugaseka ukitukana kwitura hasi. Koko ubwo ngende bukakera nyiri umwana inkuru yansekeje nageze ngenda mu by'ukuri tujya kwiba ibijumba noneho baraducakije twabijyaga tugacana nyirankono. Ntabwo twabye ibijumba tugiye gucana nyirankono batwirirwa baradukubita umva iyo mbyibutse burya ndaseka. Amatungo akajya kona ubundi baza bagahana umushumba baza bagahana umushumba bagiye kuragira amatungo akaba ari ukubitwa bavuga ati se amatungo yagiye kona uri kugira ute wari ushinzwe iki mbese. Ubwo ngubwo rero nyine mu by'ukuri twasigaye rero nyine ubwo nyine ukemera ugatenga nyine ibitugu bagakubita nyine aho bari ruhukire nyine bakakureka. Bagatega ibitugu bakabikubita. Niba wabona ukavuga ati nyine ni mumbabare. Wabona inkoni zikurembeje. Wabona inkoni zikurembeje ukavuga ati nyine ni mumbabare nyine ntago nzongera nyine. Nuko naze ndagwa umukozi w'Imana ninda gukubitaka nyiri imyaka bageze bagufata amatungo yoneye ngewe amatungo nabaga nagiye kuragira none nagira mu kigunda abandi bakatugomesha ubundi barangiza rero nyine ubwo ubundi nyine. Nk'uko nabikubwiye n'ubundi nkahanwa mu bintu nazi icyo mani wicari cyo. Kandi nta mafuti ngira nuko. Ubusanzwe nta mafuti ugira? Nta mafuti, ibisanzwe nta mafuti ngira, nasanzwe nanakubagana. Ndi umuntu nyine ugerageza kwirinda. Ese mukozi w'Imana, ubusanzwe mu byo kurya ukunda iki? Ibyo kurya ukunda icyo uvuga uti iki kintu rwose nkiriye mba numva nezerewe? Wenda nk'imineke. Imineke niyo ukunda? Wenda nk'imineke cyane cyane, wenda ubwo nibyo wenda mbashije kuheraho wenda. Wenda cyangwa wenda nko kunywa n'agakoma wenda. Wenda nko kunywa n'agakoma katetswemo. Wenda nk'igikoma, wenda nk'igikoma wenda umuntu yashikishe ku ziko. Igikoma ashigishe ku ziko? Igikoma ki? Igikoma giye kivuye ku ziko uwo mwanya ariko. Gishyushye. Iki gishyushye. Ubwo cyaba gihoze ariko kivuye ku ziko nta kibazo. Ubwo wanywa nk'ikingana gute? Nubwo nanywa n'itasi y'igikoma njyewe nyine abakozi b'Imana uyobewe ko nyine babifitiye nyine umunezero w'imirimo yabo bakora. Ibyo kurya ntabwo baba babyitayeho kenshi. None ibyo kurya ntabwo bikunda cyane? Ibyo kurya nyine ndabikunda ariko ntabwo nkunda kurya ngo nanjye nyine nkabye. Ese umukozi w'Imana kuva wavuka wari warya amagi? Kuri habe n'umunsi n'umwe ni ukuri nari nanarikoza mu kanwa. Ese ko ritagura amafaranga menshi, hajya inanga igira imwe rigura amafaranga 200. Kandi wowe ushobora gukora amafaranga, harya mbwiye ko umunsi winjiza amafaranga angahe? Hari igihe soroma nk'ibiro 5 bakampa 500 bitewe nyine n'ibyayi biriho. Bitewe nuko mwavuganye ku kiro. Komeza urebe muri kamera hano, reba imbere muri kamera. None se ubwo niba usoromye yenda ibiro 5 ku mafaranga 500. Ntago byashoboka ngo uhite ufate amafaranga 200 uguremo igi rimwe urirye mukozi w'Imana wumva ukuntu rimeze cyangwa ntabwo uyarya? Umva amagi nyine mbese nyine buriya. Amagi nyine ubwo ngubwo nyine. Wenda hari igihe wenda kubera ko natari nayagura ntago wenda nzi ibyo ari byo mbese. Ntago uzi ibyo ari byo? Kubera ko natari nayagura si uko natayazi kuyabona ko ndayazi. Umpaye n'amafaranga nagenda nkayakuzanira mu isoko. Ariko ikibazo ni uko ngiye aho ko mba nataye ndakuyakoresha. None se umukozi w'Imana kuva wavuka wari wanywa fanta? Umve fanta rwose nyine bitewe nyine bitewe n'amafaranga umuntu aba yakora, n'igihe ukora amafaranga ukabona atanashyitse n'iyo fanta pe. None se nta wari wajya gusura nibura ngo abantu bayiguhe? Aho ngaho ujya kuvuga ubutumwa haba mu matorero haba no mu bukwe, nta wari wajya ngo ugure fanta? Umve wenda fanta bayiguha wenda bitewe n'icyicaro baguhaye wicayemo, cyangwa ikakugeraho mbese, cyangwa bajya kuyiguha bajya kukugeraho zikaba zirarangiye. Oya kandi aye abakozi murabeshya niba hari igihe fanta zitanga zigahita zirangira zikaba nkeya mu bantu. Nihe wagiye zikurangiriraho wibuka uvuga uti nagiye ahantu fanta zindangiriraho ni hehe? Hose ngiye mu bukwe niko bigenda. Hose se? Oya oya utambeshye. Sevure. Ese sevure ivuga iki? Ni ukuvuga ko nyine aba ari ukuri. Ubwo ubukwe bwose ugezemo ugiyemo iyo fanta zigiye kugeraho ziza ko zirangira? Kuri hari n'igihe n'ibyo kurya bindangira birangira ku muntu turi kumwe, ubundi twe tugatahira kureba ikirori nyine. Ni ukuri. Abakozi murabeshya. Ni ukuri ntabwo njya mbeshya, mvuga mpagaze ku maguru abiri. Icyo nkubwiye kiba ari icyo. Ntabwo njya menya guca mu ndimi, ntabwo njya menya guca mu nzira nyinshi. None ubwo ari ibiryo ukaba bigushiriyeho, ari na fanta zikagushiriraho. Kandi wagiye wapanze kurarya. Iyi nkajyaho napanze ko bari turi bwakirirwe hamwe n'abana. None ubundi rero nyine nkataha n'ubundi natakiriwe kandi byitwa ngo nagiye mu kirori. Kandi baba badutumiye pe, ni ukuri mu by'ukuri. Cyangwa ugiye batagutumiye umukozi w'Imana? Baba badutumiye rwose. Baba bagutumiye? None se ubwo bigenze ute? Ntabwo wakoresheje ibiro, ntabwo umugura uti ntabwo nariye nibura ngo abe yagushakira ikintu aguha ku ruhande? Wumve ntawo mwanya ntawo mba afite wo kujya kugira ngo ngiye kwinjira mu bikoni by'abandi bajye koma bari ku munsi mba nikarabiye mba myenda mba nanga ko bayitaho ibiryo cyangwa nk'uko bashobora guhereza abana ibiryo wenda bakaba babita ku myenda, kandi imyenda mba nambaye ibisabwa ko mba nayikoreye isuku nyine nziza nyine imyenda yo kujya mu ivugabutumwa nyine nawe urabizi ntabwo ariyo wafata ngo ujye kwirirwa uyivuruguta hasi mu kibuga. Ese mukozi w'Imana hari umuhanzi cyane ye naribi yego niko mukozi w'Imana hari umuhanzi uririmba indirimbo z'Imana waba uzi kuri televiziyo? Ubushize urambwiye ngo ntawe uzi ngo baroza muhanda ngo niba uzi gusa, nta bandi bahanzi waba uzi mu Rwanda baririmba indirimbo z'Imana? Umve ngo harimo na ba Theo, ariko nyine sinjya nkunda ku Harimo ba Theo. Theo uramuze? Nose Theo hari indirimbo ye wabuze? Umve, indirimbo za Theo nyine twumva bazivuga bakavuga ati ngo nanjye ndirimba nka Theo. Barakubwiye ngo uririmba nka Theo? Niko abantu bavuga nyine. Ni bande bahuye kuririmba nka Theo rero? Ubwo abantu babivuze nyine ni abantu inaha mu Nyarusizi. Hari uwakubwiye? None se ubwo bakuvuze ngo uririmba nka Theo ukaba nta ndirimbo n'imwe ya Theo uzi koko umukozi w'Imana? Yewe nuko wowe nayimenya gute se kandi mba natagiye mu kabari ahantu bacurangira? Ese abantu bacurangira mu kabari gusa? Vuga indirimbo za Theo wenda kubera ko na telefone reka wenda ndengere n'abo bantu bose. Wenda nuko wenda nje nta telefone nagura wenda ngo babishyirireho. None se nta telefone ugera muri rusange? Ariko nyine ifite umunsi nzayigura. Hari abakunzi bawe rero babonye ikiganiro twakoranye cyagiye bwa mbere, barangije baravuga ngo bashaka ko ngo uzabavugira ijambo ngo subscribe. Subscribe ni ijambo ry'icyongereza ngo uzaribasubiriremo. Ijambo ngo subscribe. None urangiza ngo ubahe na nimero yawe ya telefone ngo nibajya bagukenera bazajya bakuvugishaho. Banza uvuge ijambo ngo subscribe. Reba muri kamera neza ubituvugire. Ngo sako ngo subscribe. Sako oya pfukura mu maso turebe hano. Bavuga ngo subscribe. Sako si porai subscribe. Siko sipo raide. Subscribe. Sibo si bo siko sirayi. Byari byaje kuvuga ngo rero babwire ngo nimukore kuri subscribe kuri iyi channel. Mukore kuri ajya ngo ni sako. Mukore kuri mukore subscribe kuri iyi channel. Mukore siko siporai. Kuri iyi channel. Kuri iyi channel. Channel yo urabyumva. Ongera babwire ngo ntimwibagirwe comment. Ntimwibagirwe comment. Ntimwibagirwe na like. Ntimwibagirwe na like. Noneho share. Noneho share. Okay, hafi aho ngaho. Uruvuga ngo nugira ngo abantu bazarebe kino kiganiro bazagikunda bazagira icyo babivugaho, sibyo? Banagisangiza bagenzi babo. None se ko nta nimero ya telefone ugira abantu bagushaka baguhamagara gute? Bariya nyine barabwo Imana ishobora kuzabifashamo nkagura nanjye nkihahira iyanjye. Ukabona iyawe. Nkibonera iyanjye nzajya nkoresha. Ese nta muntu uvuka ufite telefone mukozi w'Imana? Nta muntu uvuka ufite telefone? Tuvukana? Baba bahari. None se nta nimero zabuze? Za telefone se? Nzazibake nziguhe. Oya wowe bashaka iyawe rega. Wowe bashaka iyawe nubwo wagira iyo mvana imwe ariko ntago ari byiza. Ntufite irangamuntu se? Nkimuhira. Ufite irangamuntu? Twari tukijya kwifotoza da. Nawe ntago urabona irangamuntu. Ariko nyine igihe tuzayishakira tuzayibona. Nushaka kuzayibona ntacyo. Nubona irangamuntu uzagenda ubibaruze SIM card, noneho ugire telefone yawe na SIM card yawe ku buryo abantu kweza tubahereza nimero iranga. Ariko na nimero yanjye aramutse yagize ushaka kugufasha, yagufasha wenda aramutse yagize ubufasha bwo guha. Nibyo yacisha kuri nimero ndaza gushyiramo hano hasi ariko ni 0788 90 31 36 ibaro kuri Musabyimana Valence cyangwa Valade Cash. Nuvuga ngo niwe nyiricano. Hanyuma mukozi w'Imana turasoje. Urakoze cyane kuri uyu munsi. Mu kiganiro mutugejejeho n'ubutumwa turabwakiriye kandi namwe turabashimiye rwose, mugire namwe amahoro y'Imana. Mukozi murakoze cyane nanjye ndagushimiye. Hanyuma nizere ko tuzongera tubonane ku yindi part 3 cyangwa ku gice cya gatatu cy'ikiganiro. Tuzaduhura tuganire kenshi abakunzi bawe umva impano yawe ushaka ko bagufasha, sibyo? Akubwira abantu ubundi n'ubuhe butumwa wagenera abantu bagukunda. Abantu bagukunda bababwira iki? Abantu bankunda nababwira iki? Abantu bankunda ni ukuvuga yuko nta kintu nabahisha mu mutima wanjye wose nyine ubwo. Ubwo ngubwo nkavuga ati ndumva nta kintu bambaza ngo ndeke kubasubiza. Ni ubwo ni ijambo wababwira? Icyo bambaza cyose nabasubiza mbese. Ubwo iryo ni ijambo wabwira abakunzi bawe? Icyo banyeneraho, serivisi banyeneraho yose nabafasha, nta kibazo, ntabwo twanyuranye. Buri serivisi yose. Buri serivisi, kuri buri serivisi yose banyeneraho, icyo banyeneraho cyose nabasubiza. Nk'umuntu nyine w'umukozi w'Imana. Nk'umuntu w'umukozi w'Imana. Koze twagenda tutadusengeye koko? Koko se. Nabyo tubikorese. Kadusengere rwose. Twagiye dusengere. Nta kibazo. Imana yacu wabanye natwe, wesha icyubahiro urigaragaza, ukarika imigambi mibi, wesha icyubahiro urigaragaza, uraturinda kugeza uyu munsi, turacyahumeka umwuka w'abazima, komeza kubana natwe, ukomeze kwesha icyubahiro, uturinde muri aka kazi Mwami waduhaye, ujye uduha imbaraga, ujye uduha umugisha, dusabiye Imana nawe udufasha mw'ubu buzima no mu mibereho ya buri gihe. None niko dusenze mu izina ry'Umwuka Wera n'Imana n'Ubutatu Butagatifu n'Umwuka Wera bane namwe. Amen. Okay, urakoze cyane umukozi w'Imana. Sasa mukomere cyane. Turagushaka ko tuzongera dusubire umukozi w'Imana. Ubwo sa rwose murabwira ati rwose tubifurije amahoro y'Imana. Oya ndababwira abakunzi bawe, ndababwira. Murabwira ati rwose Imana nayo rwose bahereza ikaze. Rwose bahereza ikaze rwose. Rwose k'uyu munsi. Rwose. Turanezerewe rwose ndababwira rwose. K'uyu munsi rwose turanezerewe rwose. Natwe rwose aho bari tubifurije kugira ngo nabo rwose Imana ibahereze ikaze mu mikorere, mu hantu bari gukorera mbese, nabo baboneye ukuboko kw'Imana, babone mu biganza by'Imana mbese. Ndumva ikiganiro cyanjye nagisozereza, buriya nyine nanjye ndumva nyine murakoze mbese, namwe nyine mugire amahoro. Tuzongera gusubira ryari rero? Buri gihe cyose muzabonera, igihe muzajya mubonera akanya, buriya nta kibazo, ni byiza, buriya muzajya mutubwira nyine kubu butumwa nyine mutugejejeho nyine tuzajya nyine tubikurikirana natwe. Sawa, urakoze cyane. Ntari rwose, namwe ijuru ribongerere rwose, mwakwera rijye ribongerera nyine namwe imigisha. Sawa sawa. Mukora nyine namwe mubone umugisha, mujye mukora mwunguke namwe mbese. Sawa, urakoze cyane umukozi w'Imana.